Uretse inzoga. Nta mwana yemerewe kunywa iki? Umwana yemerewe kunywa inzoga. Hano cyokora wenda ushobora kunyweramo agakoma karimo amata, sibyo? Ukanyweramo agashyushyu. 350, 350. Muri beza, mumeze neza. Ndabashimiye ko twabanye mu isomo ry'uyu munsi. Ni ukuri rwose muntiza amashyi pe. Ariko nubwo mumfashije kuntiza amashyi, reka mbabwire isomo ry'ubuzima mugomba gutahana. Rya somo risanzwe nyine tuza kuza kubwira ababyeyi bacu, sibyo? Hano mfite ibikoresho bitandukanye, murabibona ni ibikombe ushobora kunyweramo amazi, sibyo? Ushobora kunyweramo utundi tuntu, uretse iki? Uretse inzoga. Nta mwana yemerewe kunywa iki? Umwana yemerewe kunywa inzoga. Hano cyokora wenda ushobora kunyweramo agakoma karimo amata, sibyo? Ukanyweramo agashyushyu, ukanyweramo agakoma karimo ingano, karimo uburo. Ibyo ni byo by'umwana, sibyo? Aha noneho rero hano hari andi, harimo ibikoresho. Aya masahani murayabona? Aya masahani ni ibyuma, sibyo ra? Amasahani y'ibyuma. Aya masahani rero ndagira ngo mbabwire ibyiza byayo, kugira ngo nujya no mu isoko umubyeyi wawe akubwiye ngo ujye kugura isahane, uzamenye isahani ugura, uzagura isahane y'icyuma. Ikindi, iyi fork nayo uzabanze urebe ko hano handitsemo stainless steel, bivuze ko ni icyuma kitazapfa kugira gute? Gufatwa n'umugezi. Ndetse nujya gushaka n'ibyuma, hari ababyita imishyo, biriya nyine duhatisha ibirayi n'ibijumba n'iki byose, naho uzarebe ko handitseho stainless steel. Bivuze iki? Bivuze ko icyo cyuma ntabwo gipfa gufatwa n'umugezi. Wari wabona nk'ibyuma baba baracuze, bya byuma by'ibicurano? Impamvu atari byiza ni uko iyo ukirambitse nk'ahantu akanya gato gihita gifatwa n'iki? N'umugezi. Reka nigere ku masahani rero turiho buri munsi. Aya masahani impamvu ari meza, ari ingenzi, ni uko iyo uyogeje ushobora no kwibeshya ukayoza nabi ukayishyira ku kazuba, ifatwa n'ubushyuhe, mikorobe ziriho zigahita zipfa. Ariko noneho reka aba ari isahani ya purasitike, wenda nk'iki gikombe, ugira umwaka ucyoze nabi, mikorobe zihagirira ibihe byiza, ubundi zigakura zikiyongera, wakongera kugikoresha tayari ugahita ufatwa n'indwara ziterwa n'umwanda. Nkeneye nanone mbashimire, muze kubibwira ababyeyi ndetse n'abandi muza guhura nabo, sibyo? Murakoze cyane.